Igitondo cyiza kuri mwese. Tugeze isaa 12 z'igitondo. Reka mbabwire ngo tugiye gusoma igitabo cy'Itangiriro, igice cya 30. Umutwe w'iki gice uravuga uti: "Abaja babyarana na Yakobo." Umurongo wa mbere: Rasheli abonye ko atabyaranye na Yakobo, agirira mukuru w'ishyari, abwira Yakobo ati: "Mpa abana, nutabampa simbaho." Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo, aramubaza ati: "Ndi mu cyimbo cy'Imana se, ko ariyo yakwimye imbuto iva mu nda yawe?" Gatatu, aramusubiza ati: "Dore umuja wanjye Biruha, umugire inshoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye, nanjye mbonere urubyaro kuri we." Murongo wa kane, amushyingira Biruha umuja we, Yakobo amugira inshoreke. Murongo wa gatanu, Biruha asama inda, abyarana na Yakobo umuhungu. Murongo wa gatandatu, Rasheli aravuga ati: "Imana inciriye urubanza ndatsinda, kandi inyumviye impa umuhungu." Nicyo cyatumye amwita Dani. Karindwi, Biruha umuja wa Rasheli asama indi nda, abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Umurongo wa munani, Rasheli aravuga ati: "Nkiranije mwene data gukirana gukabije, ndamutsinda." Amwita Nafutali. Umurongo wa cyenda, Leya yabonye yuko yerekeye aho kubyara, yenda Zilupa umuja we, amushyingira Yakobo. Umurongo wa 10, Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. 11, Leya aravuga ati: "Mbonye umugisha." Amwita Gadi. 12, Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. 13, Leya aravuga ati: "Ndahiriwe, kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe." Amwita Asheri. 14, mu isarura ry'ingano, Rubeni ajya mu gasozi, abona umududayimu, ayazanira nyina Leya. Rasheli abwira Leya ati: "Ndakwinginze, mpa ku madudayimu y'umwana wawe." 15, nawe aramusubiza ati: "Kuntwara umugabo biroroheje, none urashaka kuntwara n'amadudayimu y'umwana wanjye?" Rasheli aramusubiza ati: "None iri joro arakurarira numpa amadudayimu y'umwana wawe." 16, Yakobo nimugoroba ava mu rwuri, Leya arasohoka aramusanganira, aramubwira ati: "Ukwiriye kundarira, kuko ntanze amadudayimu y'umwana wanjye ho ibihembo." Amurarira iryo joro. 17, Imana yumvira Leya, asama inda, abyarana na Yakobo umuhungu wa gatanu. 18, Leya aravuga ati: "Imana impaye ibihembo, kuko nashyingiye umugabo wanjye umuja wanjye." Amwita Isakari. 19, Leya asama indi nda, abyarana na Yakobo umuhungu wa gatandatu. 20, Leya aravuga ati: "Imana impaye impano nziza, noneho umugabo wanjye azabana nanjye, kuko twabyaranye abahungu batandatu." Amwita Zeburuni. 21, hanyuma abyara umukobwa, amwita Dina. Rasheli abyara Yozefu. 22, Imana yibuka Rasheli, iramwumvira, izibura inda ye. 23, asama inda, abyara umuhungu, ati: "Imana inkuyeho igitutsi." 24, amwita Yosefu, ati: "Uwiteka anyongere undi muhungu." Yakobo ashaka gusubirayo. 25, nuko Rasheli amaze kubyara Yosefu, Yakobo abwira Labani ati: "Nsezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu." 26, mpa abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho, nigendere, kuko uzi gutenda nagutenzeho. 27, Labani aramubwira ati: "Icyampa nkakugiriraho umugisha, kuko nahanuriye yuko ari ku bwawe Uwiteka yampereye umugisha." 28, ati: "Nca ibihembo nzaguha, nzajya mbitanga." 29, aramusubiza ati: "Uzi ko nagutenzeho, kandi ko amatungo yawe yabaye nyaragira." 30, kuko ayo wari ufite ntaraza yari make, none yarororotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose, none nzabona ryari ibitungisha urwanjye rugo? 31, aramubaza ati: "Nzaguhemba iki?" Yakobo aramusubiza ati: "Ntacyo uzampemba, ahubwo nunkorera iki, nzongera nkuragirire umukumbi nkurinde." 32, uyu munsi ndaca umukumbi wawe wose, nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'ibitobo zose, n'intama z'ibikara zose, n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo. Izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye. 33, gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya: hanyuma nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa ibitogo, n'intama yose itari igikara, n'izimbonekaho uzazite inyibano. 34, Labani aramusubiza ati: "Nkunze ko byaba bityo." 35, nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene y'ibihuga, n'inyagazi z'ubugondo. Z'ibitobo zose, ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose, aziha abahungu be. 36. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi 3. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. 37. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni, adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo, agaragaza umweru wo kuri two. 38. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere, zarindaga uko zije kunywa. 39. Imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti, zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. 40. Yakobo akarobanura izivutse, akerekeranya izo mu mukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara, agashyira imikumbi ye ukwayo, ntayiteranye n'iya Labani. 41. Kandi uko inziza zo mu mikumbi zirinze, Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegere hagati yatwo. 42. Ariko zaba mbi ntadushyireho, bituma imbi ziba iza Labani, inziza zikaba iza Yakobo. 43. Uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane, agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe. Iki cyari igice cya 30 cy'Itangiriro. Mugire umunsi mwiza, amahirwe masa.